Кафе Энерджи. Кафе Энерджи ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri wowe uduteza amatwi uri mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu. Ushobora kuba uri mu burengerazuba bw'u Rwanda, ukaba uri kutwumva ukoresheje 107.3 mu majyepfo, mu burasirazuba ndetse n'ubandi mu mujyi wa Kigali. Tuzi ko tuhafite abakunzi benshi batwumva bakoresheje 90.3, ariko kandi ibice byose by'amajyaruguru twumvikana ku 88.8 n'ibice 8. Ikiganiro ni Cafe Energy, ngo hayikaze, ngenitwe Nkindi Patrick. Ikiganiro cyubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze, bikadufasha guhamya intego z'irekerekezo ku mirimo yacu. Hari umwe mu bantu bazwi cyane kuri iyi si yaravuze ngo nanga gutsindwa, ngo kandi ibyo bitanga cyangwa se bimpa icyemezo cyo gukomeza gukora cyane. Ese ibishyize mu nyurabwenge wumva gutsindwa ari iki? Gutsindwa, inkoranyamagambo yitwa Collins ivuga ko gutsindwa ari ugucika intege, ukanga ukarekura icyo wari ufite, ukemera ko kigenda ukireba. Burya umusirikare wapfiriye ku rugamba cyangwa se waguye ku rugamba ntago aba yatsinzwe, kubera ko urwo rugamba nubwo barumutwaye cyangwa se nubwo bamutwayeho yarwaniraga, ariko bamutwaye yamaze deja kwitaba Imana, icyo gihe ntago aba yatsinzwe. Uwatsinzwe ni wa wundi bahatwara yamaze kwirukanka, yakuye mu boti yirukanze fresh. Kwanga gutsindwa rero ngo ni kimwe mu bintu bituma ushobora gukomeza kugira icyemezo cyiza cyo gukomeza gukora ibyo wakoraga, bikaba byabasha kuguteza imbere. Watugiriye inama yitwa Wayne Mark Rooney, ni umukinnyi wahoze akina, kuri ubu ngubu ntago agikina, akaba uyu munsi wa none ari umuyobozi w'ikipe y'amaguru yitwa DC United yo muri Amerika. Uyu mugabo aduha ishusho cyo kugira ngo dukomeze twitere imbere, twiteze imbere. Reka nguhe ikaze mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi, aho tuza kugaruka ku buzima n'amateka by'umugabo witwa Wayne Rooney, ariko tubihuza n'isomo dukuriye kwiga mu gukora akazi dusanzwe dukora, kaba ari ubucuruzi, kaba ari gushora imari, kaba ari ubuhinzi, kaba ari ubworozi, kaba ari akazi ko kwigisha, akazi ariko kose dukora. Reka tugerageze kubihuza n'ubuzima bwa Wayne Mark Rooney. Reka nongere nkuhe ikaze wahisemo kumva Energy Radio, radio y'icyitegererezo ivugira mu mujyi wa Musanze, ikumvikana ko mu gihugu hose binyuze ku 88.8, 89.3, ndetse n'107.3. Nanone kandi ushobora kudusangiza ubutumwa muri iki kiganiro unyuze kuri page yacu ya Facebook ndetse na Instagram, wandika Energy Radio 88.8 FM. Iyo fanama ziba ari inyuguti nkuru, ndetse nyarukira kuri Twitter yacu, ukore follow, dukutangire udukurikire, ukurikire ibiganiro byacu bigenda bihita uko bisimburana. Twitter yacu ni Energy 88 FM. Iki kiganiro nkwibutsa ko cyubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa, bikadufasha kuba twahamya natwe intego z'icyerekezo ku mirimo dushingiye ku bikorwa baba barakoze. Abenshi muri twebwe dukurikirana ibijyanye n'umupira w'amaguru, ndetse rwose hari n'abafana b'ikipe ya Manchester United. Ikipe abantu muyifana mugire umunsi mwiza, ariko kandi murabizi neza kumwigize kugira umukinnyi witwa Wayne Mark Rooney. Wayne Rooney yavutse tariki ya 24 Ukwakira hari mu 1985. Ni umukinnyi cyangwa se ni umunohoze akina, ntabwo uyu munsi none ntago akiri umukinnyi, ni uwahoze akina, n'umunyabigwi wabayeho mu bijyanye n'umupira w'amaguru mu ikipe ya Manchester United ndetse n'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza.
kuri ubu ngubu ni umuyobozi w'ikipe nkuru y'umupira w'amaguru yitwa DC United yo muri Amerika. Aha niho ibikorwa bijyanye na kariyeri yo kuba yakwihebera ruhago yabyerekeje. Uyu Wayne Rooney afatwa nk'umwe mu bakinnyi beza bo mu kiragano cye, babayeho mu kiragano kera. Wayne Rooney niwe watsinze ibitego byinshi muri Manchester United muri sezo ya 2015 kugeza 2023. Ni nawe watsinze ibitego byinshi mu ikipe y'igihugu y'Ubwongereza kuva nyine muri uwo mwaka wa 2015 kugeza 2023. Wayne Rooney yavukiye mu gace kitwa Croxteth ni mu mujyi wa Liverpool. Nkuko nakubwiye hari ku tariki ya 24 ukwakira 1985, mama witwa Jeanette Marie naho papa witwa Thomas Wayne Rooney. Afite imyaka 9 yonyine Wayne Rooney yinjiye mu ikipe y'abatoya ya Everton. Ku myaka 9 niho yatangiye gukina ikipe yitwa Everton y'abatoya cyane. Atangira gukina by'umwuga muri iyi kipe muri 2002, icyo gihe afite imyaka 16. Byumvikane neza ko yari amazemo indi myaka ijya kungana n'iyo yari amaze avutse. Yagiyemo afite imyaka 9 atangira gukina nk'umunyamwuga nanone mu ikipe ya Liverpool ya Everton. Afite imyaka 16 hafi yaragiye kwikuba kabiri. Nyuma yaho gato rero Manchester United yahise imubonamo impano ndetse n'umukinnyi ukiri muto ushobora kuzagera byinshi abagezaho, hanyuma bamuha amasezerano yo gukomeza gukina nk'abigize umwuga muri iyi kipe. Uyu mukinnyi wari ukiri mutoya ari rutahizamu yahise aba umwe mu bakinnyi b'umupira w'amaguru bazwi cyane mu Bwongereza ari ku bakiri batoya kubera impano ye, ndetse inganda zizwi muri icyo gihugu zitangira no kumusinyisha amasezerano. Muri uwo mwaka we wa mbere akinjira mu ikipe ya Manchester United, Wayne Rooney urumva yari akiri muto, afite imyaka 16. Muri uwo mwaka yahise atorwa nk'umukinnyi w'umwaka ukiri mutoya muri ikipe. Yagize uruhare runini mu gikombe cya shampiyona cya 2007-2008, yatsinze ibitego byinshi, ndetse n'igikombe cy'isi cyakurikiyeho cy'amaklabu nacyo yitegurwa na FIFA. Igikombe cy'isi cy'amaklabu, Wayne Rooney yatsinze igitego kimwe rukumbi ku mukino wa nyuma, kimwe rukumbi cyatumye ikipe ya Manchester United itwara iki gikombe cy'isi cy'amaklabu. Gukomeza kwitwara neza kwa Wayne Rooney bishingira ku kuba yarangaga cyangwa se atarishimiraga kuba yatsindwa. Iyo yatekerezaga ko ngo bari butsindwe, byatumaga akora imyitozo agakora cyane, akarara adasinziriye. Ntabwo mvuga ko akora adasinziriye kugira ngo kanure, ahubwo akarajwe inshingano kazi azabyukira ejo ajya gukina. Muri 2010 uyu Wayne Rooney yatowe nk'umukinnyi witwaye neza mu irushanwa ry'umupira w'amaguru w'abigize umwuga ku isi, ndetse ahabwa igihembo n'ishyirahamwe ry'abanyamakuru bandika ku mupira w'amaguru hari mu Bwongereza nk'umukinnyi mwiza mu Bwongereza. Ariko nawe mu bijyanye n'umupira w'amaguru muri shampiyona ya 2009 ahera 2010 kugeza 2010, iki gihembo ngo kiri mu bihembo byamushimishije cyane kubera ko muri iyi myaka yarahanganye n'abakinnyi bakomeye, kandi ngo ni imwe mu mashampiyona. Nubwo yayihawe mu gihembo ngo ni imwe mu mashampiyona yamugoye, iyi ni imwe muri sezo zamugoye rwose, nubwo yitwayemo igihembo. Iki gihembo ngo ni kimwe mu bihembo byamushimishije, urumva ko yari anatwaye n'ibindi bihembo already, ariko cyangwa se na nyuma agatwara n'ibindi, ariko iki cya igihembo cya sezo ya 2009-2010 kimuhora ku mutima.
ni byiza kumva ko iyo ohawe igihembo iyo ugize ikintu geraho mu buzima ushobora kubigeraho buri munsi buri munsi buri munsi urunguka n'imburu umucuruzi buri munsi buri sezo urahingukeza ariko hari sezo ubutazibagirwa cyangwa se hari umunsi mu buzima bwawe utazibagirwa muri kariyeri y'icyo urimo gukora gishobora kuba kibi gishobora kuba ari ikintu kibi cyakubayeho kavutse narahinze nshora amafaranga angana gutya n'imbaraga n'abakoze n'amapfumbire n'iki sezo ntiyagenda neza imvura iragwa amazi aturuka mu birunga araza aratwara cyangwa se ndi mu burasirazuba izuba ryaravuye neza neza harakakara ndahomba ukavuga uti iyi sezo ebana yantuyemo ariko iyo uwemeye gutsindwa niyo sezo yucitse intege kubera ko ibyo bintu byakubayeho byabaye muri mu byukora muri business yawe ukumva ucitse intege bishobora gutuma ugendera ko burya bajya bavuga ngo iyo umuntu bavuga ko uyu muntu aguye bavuga ko nyine uyu umuntu iyo yaguye yituye hasi byitwa ko yaguye iyo abashije guhaguruka buriyo witubiye wikubise hasi ugahaguruka nibwo uba waguye ariko iyo uguye ukaguma hasi urarambarara ari giye urambarara rero noneho ukamara igihe runaka ukirambaraye iyo wongeye kubyuka bavuga ko uzanzamutse sezo ya 2010, 2011, 2012, 2013 ndetse n'izindi sezo zakurikiyeho Wayne Rooney n'umwe mu bantu batazibagirana muri ikipe ya Manchester United ndetse no muri Premier League by'umwihariko kubera ko yari umwe mu bastari icyo gihe batumye ikipe ibasha gutwara izi sezo hanyuma muri Mutarama 2017 Wayne Rooney yatsinze igitego cye cya 250 akinira Manchester United akimara gutsinda iki gitego cye cya 250 yahise akuraho agahigo kuwitwa Sir Bobby Charlton uyu niwe wari umaze gutsinda ibitego byinshi muri iyi kipe mu mateka Wayne Rooney akagahigo yahise agakuraho byamusabye imyaka ingahe ibaze ko yatangiye gukina nk'uwabigize umwuga muri ikipe ya Manchester United muri sezo ya 2002 kugeza 2003 noneho akuraho akagahigo 2017 ibyamusabye imyaka itari mike ya kugira ngo akureho akagahigo nabishaka kugusaba igihe kinini kugira ngo wunguke bishobora kugusaba igihe kinini kugira ngo amasomo urimo kwiga uyasoze bishobora kugusaba igihe kinini kugira ngo akazi ukora ukagiremo experience cyangwa se ugere ku ntego zawe ariko nta mpamvu yo gucika intege muri Cafe Energy nagakawa katwongerera imbaraga muri iki gitondo kugira ngo aho twerekeje amaboko n'ibitekerezo tugende duhamye tumeze nk'abantu bafashe breakfast mu rugendo rwe rw'ibyo yagiye akora mu bijyanye n'umupira w'amaguru hari bitaramuhiriye nko muri Euro igikombe cya aho igikombe cy'Iburayi Euro ya 2004 ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ageze muri kimwe cya kane ariko ntibasha kuharenga ibyo byatumye rero agira intimba ku mutima ndetse Euro mu majonjora 2008 ya Euro y'umwaka wakurikiyeho Ubwongereza bwananiwe kujya no mu majonjora ariko runi icyo gihe nanone ngo niba uruyoboye iki gihugu cye mu gutsinda ibitego byinshi mu mikino yo gushaka itike yo kuzakina igikombe cy'isi cya 2010 aho hakurikiyeho nyine nyuma y'imyaka ibiri yarakoze cyane bituma umwaka imyaka ibiri yakurikiyeho ariwe uzamubayoboye abandi mu gutsindira igihugu cye ibitego byinshi bibutsa ko muri 2010 mu gikombe cy'isi cya 2010 Ubwongereza bwaviriyemo muri kimwe cya 16 ntabwo ari umwanya mwiza
nanone kandi uwayinro n'ibindi bintu byamubabaje nuko muri ero ya 2012 yakinye imikino ibiri gusa yonyine ibiri yonyine mu irushanwa ryose kubera ko ubundi iyi ero ijya gutangira yari yarahawe ikarita itukura muri ero yari yabanje ibi byatumye rero atabasha gukina imikino ibanza noneho aho agarukiye mu irushanwa atangiye gukina akina imikino ibiri kubera ko ubwongereza ntago bwarenze muri kimwe cya kane bahise basezererwa muri Kanama 2014 Wayne Rooney yagizwe kapiteni w'ikipe y'igihugu y'Ubwongereza mu mukino wo gushaka itike yo guhatana igikombe cy'Uburayi muri Nzeri 2015 uyu yari yambaye iyi brassari kandi muri uyu mukino yahise atsinda muri igitego cya 50 mpuzamahanga kuba imikino igitego cya 50 atsindira ikipe y'igihugu ibi nanone byahise bituma akuraho akandi gahigo kugutsindira ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ibitego byinshi kuko ako gahigo n'ubundi kari gafitwe n'uwitwa Sir Bobby Charlton gukora cyane byatumye akuraho agahigo ka Sir Bobby Charlton inshuro ebyiri haba muri Manchester United igihe yatsindaga ibitego 250 n'igihe yatsindaga igitego cye cya 50 mu ikipe y'igihugu hose yagendaga akuraho uduhigo twa Sir Bobby Charlton hanyuma Wayne Rooney yaje gusezera mu ikipe y'igihugu muri Kanama 2019 afite amaze gutsinda ibitego bigera kuri 53 mu mikino 119 yakiniye Ubwongereza ushobora kuza uti ubuzima bwa Wayne Rooney tubuhuza dute n'ubwacu hano twibereye mu Rwanda reka nkubwire ko buriya reba kwa kundi utangira business kwa kundi uvuga ngiye korora inkoko ngiye korora ihene cyangwa se haragatungo na naguze ngiye guhinga uko byamera kose n'urugendo ubutangiye kandi ntago ubuze igihe ruzarangirira n'urugendo ubutangiye rwo kuzagira icyo ugeraho kuko nimba woroye inkoko zitera amagi ntabwo iryo joro worozo nkuko ntabwo iryo joro zizatangira kuguha amagi zizatangira kuguha amagi igihe cyagenwe kandi none ntabwo zizaguha amagi kubera ko wazoroye gusa ahubwo kubera ko wazitayeho ugakora ibijyanye no kuzitaho kuzigaburira kuzikorera amasuku n'ibindi nibyo bizatuma zitangira kuguha umusaruro ibyo rero bizasaba igihe bizasaba birashoboka ko hazaza icyorezo cy'umuraramo cyangwa indwara runaka cyangwa se igihe kikagenda nabi cyangwa ibiciro ku masoko bikazamuka ibiribwa by'amatungo bikazamuka mu gihe icyo icyabije ari cyo cyose igihe hagize icyo utekereza gukora ujya wibuka isomo rituruka ku buzima bwa Wayne Rooney ntarindi nukumva ko igihe tugiye gukora ikintu icyo ari cyo cyose tuba tugomba kwemera ko tutagomba gucika intege icyabitera icyo ari cyo cyose niba ugiye mu murima wawe rwose ufite amatara asengahe atatu yawe abiri imwe se ufite ari zingahe urashaka guhinga utuboga kereza ko mu gihe urimo guhinga mu gihe utegereje ko ibyo wahinze byera ugomba kumva ko ugomba gucika intege ugatangira kubasuka ko myaka yanjye nzasarura sininsarura nzasarura byinshi nkuko nabyifuzaga gutangira kubitekerezaho gutyo bituma ushobora gucika intege ukumva ko ubuhinzi nta kintu bumaze kandi mu byukuri cyari ikintu cy'ingenzi ushobora kuba uri umunyonzi ukavuga uti reka mbyukire mu muhanda njye gushaka sensa y'ibirayi washyika mu muhanda ukabona ntago bimeze neza imvura ikagwa ku buryo bishobora kujya saa tatu nta kintu urafatisha nabwo igisubizo ari uguhita uva mu muhanda ngo reka njye kuryama n'ubundi umunsi wabaye mubi oya komeza gerageza wenda saa sita saa tanu saa saba saa kumi n'imwe uraza kubona kakiri butumura ruriye
ariko kandi mbibutsa ko ibintu byose dukora ntago ari birangirana n'uwo munsi, ahubwo tujye tureba intego. Iyo bavuze intego ni ikintu kiri mu ntera ndende ubugomba kurasaho ukageza ukagihamya neza. Ntabwo ari ikintu dufite mu ntoki zacu, ntago intego tuzifite mu ntoki zacu. Intego cyangwa se guhamya icyerekezo ku ntego zacu ni ibintu biri mu ntera ndende turutsaho uhagaze. Wenda tuvuge ko ari bugitangira secondaire cyangwa se kaminuza, intego yawe ni ukurangiza kaminuza kandi ntago urayirangiza uwo munsi, biragusaba imyaka runaka. Niba winjiye mu kazi, intego yawe ntabwo irahita ijyaho ako kanya, biragusaba igihe runaka. Ariko nkuko Wayne Rooney yabivuze, kwanga gutsindwa nibyo bintu bishobora kuducalenginga cyangwa se kutwitambika mu ntego zacu. Ibyo bintu iyo uvuze ngo ngiye sinshaka gutsindwa, ndumva ntatsindwa, ugahagarara ku ijambo rivuga ngo iki kintu reka ngerageze kugikora, ukaba nka Wayne Rooney uko yabivuze ati ngiye kwanga gutsindwa kwanjye nibyo byamaga byatumaga mfata icyemezo cyo gukomeza gukora cyane. Nawe ni wanga gutsindwa, ukanga kumva ko wacika intege, bizaguha muri wowe icyemezo, bizatuma ufata ibyemezo bikomeye cyangwa se bikakaye byo gukomeza gukora cyane, uzinduke utahe bwije ari kugamije kugera ku ntego zawe. Ikiganiro ni Cafe Energy, ni ikiganiro ngaruka munsi kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu. Ucyumva kuri Energy Radio, radio y'icyitegererezo, radio yo ivugira mu mujyi wa Musanze, ikumvikana mu gihugu hose. Reka nshimire aba batweretse ko badukurikiye binyuze ku nkuta zacu, ku mbuga nkoranyambaga, haba ku rukuta rwacu rwa Twitter ndetse na Instagram ndetse na Facebook. Ibitekerezo byanyu tuba tubibona kandi turabashimira, ni nabyo bituma bitugaragariza ko natwe tuba twagize intego, intego yacu tuba twayigezeho cyangwa se turimo kwiga. Iyo tubona mwishimye cyangwa se mwishimiye ibyo dukora, bidukora ku mutima. Nitwa Nkindi Patrick, reka tuzasubire ku munsi w'ejo muri Cafe Energy y'ejo. Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu, guhera isaa 12:30 kugeza isaa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8, radio y'icyitegererezo. Cafe Energy.